Ikaze nanone bakunzi bacu, tubahaye ikaze mu biganiro tugiye kujya tunyuzaho kuri iyi channel bishyashya mutigeze kumva ahandi hose. Rero tugiye kujya tunyuzaho ibiganiro cyangwa se imigani ya kera mu buryo bwo kugira ngo dusigasire ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda. Ndabizi neza ko kugeza ubu ngubu bigoye kubona ibitabo bivuga ku migani ya kera, yaba imiremire yaba n'imigufi, ariko ubu ngubu tugiye kujya twibanda ku migani miremire. Muri iki kiganiro rero tugiye kurebera hamwe cyangwa se twumve umugani w'igikeri na Ntashya. Ikaze mu kiganiro kuri mwese, kandi uramutse ukunze ibiganiro cyangwa se ukumva wabisangiza n'abandi wakora share, mu gihe kandi nawe ubikunze wakanda kuri like kandi ukanadutera inkunga uduha subscribe. Ikindi kandi uramutse wumva hari umugani twazakubwira mu kiganiro gitaha watwandikira comment. Ikaze nanone mu kiganiro. Gikeri na Ntashya. Umunsi umwe Gikeri yasohotse mu mwobo yicara imbere yawo yota akazuba, ari nako atumagura agatabi. Ntashya nawe akomeza imihamirizo ye mu kirere, ariko bombi bakajya barebana. Kera kabaye Ntashya aramanuka asanga Gikeri, bararamukanya baraganira, bigeze aho Ntashya ati: "Ariko ibikeri bumaze iki? Mugize umwanda, mugize kutiterura aho muri, ibiba mu myobo ari ibiba mu mazi, mwese muri kimwe. Ahuze ukuntu mupfa umusubirizo, rero uko babica wagira ngo ni ukuborora. Ngaho intumbi mu mayira, ngaho intumbi mu mihanda, ese iyo mudapfa mutyo ubundi mwari kuzakwirwa he ku isi? Rero ngo iyo mugaramye mu mihanda muba mushaka abacamanza, bahe bakajya? Urubanza muba mwaruciriwe kare kuko mwirangaraho. Hari icyo mugenderaho ngo ntawubajugunya ngo mubwe mureba igicuri? Naho twebwe intashya turi intore, imihamirizo yacu inogeye amaso kandi urupfu rwacu ni urw'ikirago." Gakeri ati: "Ntashya si umwanda, umubiri wacu koko wuzuye imvuvu kuko kamere yacu ariko ibishaka, naho iby'urupfu rwacu si ukwirangaraho, impanuka ntaho zitaba. Kutiterura kwacu ngira ngo ntawadusiga." Ntashya araseka cyane ati: "Ntawabasiga? Ubwo se urashaka kuvuga ko mwiruka cyane? Aho ngaho urashaka kuvuga iki?" Gikeri ati: "Tuzasiganwe, ari mu igenda ari no mu igaruka, nzakwereka igihandure." Ntashya aremera. Gikeri ati: "Ngusabye icyumweru cyo kwitegura, umunsi wagera tukavuduka, kandi ugomba kumenya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga." Icyumweru gishira Gikeri abwira bene wabo ko yateze na Ntashya mu byerekeranye no gusiganwa. Gikeri ati: "Nabwiye Ntashya ko twebwe ibikeri iyo dusiganwa tugendera mu bishanga. Bikeri rero murabe maso, kandi si ngombwa kuva aho muri, dore uko bizagenda. Ibikeri mwese muzatumanaho, maze Ntashya nahamagara ngo Gikeri, muti ndi hano. Ibikeri byose byo mu bishanga bitumanaho, inama iruzura." Umunsi ntarengwa uragera, Gikeri ahagarara ku nkengero y'igishanga, Ntashya araza amwicara iruhande. Gikeri ati: "Ntashya, Tugiye gusiganwa, ariko nkwibutse ko ibikeri tugendera mu bishanga. Aho uzajya ugera uzajya uhamagara uti: "Igikeri ugeze he?" Nzasubiza ni: "Ndi hano." Ntashye ati: "Tugende, wintera igihe." Niba kandi wanga gukorwa n'isoni, ubivuge, ntuhe kwirirwa niruhiriza ubusa. Gikeri ati: "Tugende." Ntashye ati: "Wanindiye." Gikeri yibira mu gishanga, Ntashya arahaguruka. Gikeri abonye Ntashya yandurutse, aragaruka yicarira imbere y'umwobo we, yinywera agatabi, ati: "Ntashya, agenda ndaguhaye." Ntashya arazimira, mbese arazimiza, ariruka, si ukuguruka. Ageze imbere arahamagara ati: "Gikeri, ugeze he?" Gikeri ati: "Ndi hano." Ntashya afomyamo. Hashize umwanya arongera arahamagara, yumva Gikeri aritabira kure. Ntashya ati: "Binshikiyeho, ngiye gusiganwa koko n'igikeri." Arongera arahamagara ati: "Gikeri, ugeze?" Gikeri yitabira inyuma y'imisozi 5. Ntashya ati: "Nguye agacuho, ahasigaye dusubireyo maze ndebe ubwo butwari bwawe." Gikeri ati: "Nakubwira iki?" Ntashya arakimirana, asanga Gikeri yicaye umudendezo n'ibitwenge byinshi. Gikeri ati: "Ubu se aho Ntashya ntiwabyiboneye? Ubwirasi bwawe buzakugeza ku ki? Uguhiga ubutwari uratabarana." Ahangaha niho umugani wacu urangiriye. Rero rwose hari isomo wakuyemo cyangwa se icyifuzo kutubwira, watwandikira muri comment kugira ngo tumenye n'ukuntu wabyakiriye, mbese tubashe no kugira n'imbaraga zo.